Iki gikamba nacyo uyu mudamu, uyu mukecuru anyweragamo gutera igikamba kirigoma kiragira. Basi kuri mukutse umukecuru agitekera gute se bahungu? Reba hu burya bwose abakecuru babaga bameze neza gutya, bambaye amajipo nk'aya ngaya. Yewe baye Madarina we, uba umeze neza pe, uba umeze neza. Usibye ko ndi kugenda mu karitsiye ugakagwa, sinzi nimba kiriya kijipo aba yambaye kitagwaga. Be Madarina, be Madarina, be Madarina, ibi bintu byambaraga gute sha? Ubundi bibonye ubwo ntangiye gusa neza, nkatangira kugira utubuno twiza. Ubu ngubu guhera ugu munsi reba hu nkabona Madarina yambaye neza, ari gusa neza. Nibyagenze gute? Yo, ngo Madarina ngo bamurongoye. Madarina y'umukecuru ushaje kuriya bamurongoye gute? Nayo umukobwa wambaye inuze azanaga amatahi. Yewe, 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 yewe! Ubwo ndaje ndajya muri kabari, ndajya nambara neza, nambara ijipo ya Madarina. Urumva Madarina nyambara igikamba nacyo ntaho kiryoshe regariwe hagati, ntabona ngo njombo njogorozemo bamubone kujombaguramo. Nkabona yambaye neza. Byagenze gute mukabyara? Byagenze gute? Akibura mu nzu mubitamo na twa tumisi twiwe twa mwamina ntiyatujanye harira, yatujanye ka oya kandi abandi batatujanye. Kamara mwana kutashikariza kandi byakugendekeye gute? Byakugendekeye gute? Ibintu ndi kubona nibyo. Ibiki, ibiki? Wambaye ikanzu ya mama, uri kubona ari Yawe mukobwa wa Madarina yamenze byinshi, nuko n'agakamba wagira ngo kari gushyiramo. Ariko ibintu uri gukora ntabwo ari ibyo kwambara ikanzu ya mama. Oya! Ntabwo kubereye. Ahubwo uri kubona nazanye amatayi. Ndebere, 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 do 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 do, nta muntu umugabo kugenda yambaye ipantaro. Ahe, yishinze nawe wagira ngo sinzi ubwo agiye kagiye kuzaba nk'ishinzi nka nyina. Reka, reka, ntabwo ibintu uba ukora ari byo kwambara ikanzu ya mama ukagenda. Uhora undebere, uhora undebere, uhora undebere. Ubwo kuba nambaye gutya mwana we, ndebere ibituza byawe. Yego wa mugabo. Ata mwana wawe! Nta soni ugira, nta soni ugira umuntu. Ibituza byaje. Ariko mana, mama yarumiwe pe. Oya, iyi nkoni ndikunda kunsebya kanyinywere gutya. Reka mama asanga yambaye ikanzu. Oya, naho Uzi bya ukuntu uramubwira pe, umuntu w'umugabo Oya. aragenda nawe Oya. wambaye Oya, nyoko naho yakanga iterambere mwana wa munyoko. Ariko amakanzu ntabwo Kinza kinza nkwere, kinza nkwere. Nyoko buriya umva mukobwa we, bimwe biri gucoka nimba ntabwo kabinyweho bwa mbere. Niko ubu uri kubona nambaye gutya nasembe neza, ndebera, ndebera. Yego mana ya mama yarumiwe. Nuko ugira imbaruzi. Mama yarumiwe. Yumiwe gute? Utazongera kwambara ikanzu, ntabwo ari iby'abagabo. Iyi ntumbi y'umwana nandi isoni urazi niko amabyiwe we. Ikanzu ya mama ntabwo ari Na ayo macokori nagakuramo wa mabyiwe uri kukubona. Kubita, ariko ndakubwira ikanzu ya mama ntabwo ari iyo kwambara. Ariko narakubyaye nuko ugenda hano umuntu akitwa ngo yarabyaye, yarabyagiye gusa ubu wagicucuwe. Mwese uri kwambara ikanzu ya mama, uri kubona ari Koko! Amapantaro wambaraga yagiye. Ikanzu ya nyoko ayikaba ari umwaka, birambereye, birambereye. Ntabwo ikubereye n'ubwo bubuno se udafite taille. Ya, mwana we, najyaga mu bandi bagabo, iyi nkono nayo iri Yego, iyi kanzu, iyi kanzu. Ikibazo cyanjye rero, aka kariso kari kwishoka mwana we. Rwose irabukora, nta mabuno ufite. Aka kariso ka mukecuru kari gushoka. Ufite utongera kuyambara. Ariko utakiho wa mukobwa we. Oya rwose, ibintu ndi kukubwira ni kwambara ikanzu ya mama ntabwo ari byo. Ariko wanyoye Wanyoye hasi uri kubona kwambara None se ikanzu ya mama. Babigisha kugushinga ku babyeyi, mugashinga Oya, nk'ibiti ariko n'amapoto. Ibintu ndi kukubwira ni Hibase n'amapoto yo gashinzwe gabyazwa umusaruro hakajyaho. Ibintu ndi kukubwira nibyo kwambara ibintu ya mama. Kandi aba 200 mfite mu nzu njya kwinywera kandi akagage nk'abandi. Uragenda mu muhanda ntabwo urahava, ntabwo urahava. Ntabwo ndagira. Keretse nugenda. Uragenda wambara. Ntabwo uragenda. Ntabwo uragenda. Wamabyiwe warambyaye. Nshaka mbiki. Kigali we. Ntabwo uragenda. Ntabwo ugenda. Iri tabi rya nyoko naryo ari ngo gute mbese? Ikanzu ya mama. Uzi ndumva karyoshe. Nigashaka. Kararyoshe, Ikanzu kararyoshe. Kararyoshe. Ukuremo ikanzu ya mama. Ariko wamabyiwe warambyaye cyangwa narakubyaye. Ati ninshaka mba amabyi ariko ikanzu ya mama. Ntabwo uragenda. Ubu ngucanye kandi Nushaka umubike. Ntabwo urayambara. Ntabwo uragenda. ikibazo cyamaze kuba imbambara nka nyoko. Ntabwo uragenda uyambaye. Umaze kuba imbambara nka nyoko. Urumva aya mabono uri kuncugusa imbere buriya Rwose sinyafite. Ndayafite. Urayafite? Rero weho ntabifite. Wamabyiwe ninde wakubyaye? Warambyaye ariko nta mabuno ufite. Ikibazo- Kambara ikanzu. Dore akaga mfite ni ukubyara amabyi bakiga karangara ubona amabyi bajugunya muri wose iyo umenye mba naragutaye muri wose wamabyiwe ntunone kari kunshinga Ndi koko kukubwira ibintu biri byo ariko ntabwo udashaka kunyumva. ngari kutasi utampereye mu mbuga amabyiwe urumva. Oya, bw'ibintu Ahubwo se ntabwo ari byo. Mbakubwire watambutse ukajya kwa nuza kwa mukantabana ukanyakira ka karame nkamwicara nyine nkagwegwe kukuzanira inzoga. Ka karame mwana wawe. Ngiye kuba wambaye ikanzu sinajya kukuzanira inzoga. Ariko ubu ngubu urebye akamata yiganjye ntabwo uri kukareba. Yakoze umunsi Tweberewe. uzajya ipantaro. Niho nzajya kuyikuzanira. Oya umva ngubwire sibyo inkono yagiye se mwana wawe. Yakanye gatoragura. Iri mpereze inkono kireho suriya umaze kumenya ubwenge ubu naho uzajya kubanganya kave ku itabi kubera ko nanjye ndamushyigikiye urumva nyoka aracana nk'agatabo. Ariko bw'ibintu byo ndikubwira nibyo. Kwambara ikanzu ntabwo byemewe. Ahubwo mva nkubwire bari kuneza aka kagifu kubera ko kageze muno mu mafi kakagera. Papa yambaranye na mukobwa we. Ubwo se ko nagenda mva nkubwire aka gakabutura nakazamura gutya nkaja ndagenda ngaragaje muri bori gutya. Ntabwo byavugwa rero nawe wambaye ijipo yanjye. Ariko iyi nkono wagira ngo ifite amaguru mwana wawe. Ikanzu bw'ibintu byo kukubwira. Ndakuyamira. Ntabwo turongera gukorana wambaye ikanzu ya mama. Garuka utari mu nzira zanjye. Wamabyiwe ko kangana nk'isekuru ya mabukwe gusa. Uzi mwana we wakurikiye mabukwe nawe ni mugufi ni nk'isekuru. Ndaje kandi 200 kari mu nzu. Nigenda nyoko wasanga nawe wasanga nyoko yayajanye. Ndaje. Ariko kirezi nari usanga papa yambaye ikanzu ya mama koko. Ibi bintu ntabwo ari byo. Ngomba kubibwira mama. Ndabimubaza neza ukuntu aza yambaye ikanzu ya mama. Bite se mwana we? Utanga witotomba se wabaye iki mwana wanjye? Ubu se niwe ubwira papa kwambara amakanzu yawe. Bunde? Papa afate amakanzu yawe yambara. Ariko ibi ni ibice ariko njye narumiwe koko. Ubu papa wawe yafashe ikanzu yanjye niyo mpamvu nagiye mu kinani nambaye agakanzu keza nakabuze ngira ngo wenda nabajura bakajyanye. Kumbe niriya nirirwa n'ifu. Ni papa wagiye yambaye namubonye. Hanyuma se yagiye urihe mwana wawe? Naje mvuye ahantu nsanga ari mu nzu yambaye ikanzu yawe. None se wabonye yerekeza he? Yari ari kuva mu nzu asohoka hanze duhura ku muryango. Ariko none se buriya ariko nkubaze mwana wa. Ubu abantu baramubona mu muhanda bavuga ngo koko ndi umugore cyangwa? Namubajije. Barabaho ntabwo mufurira koko. Namubajije ngo kwambaye ikanzu ya mama ngo ibi nibyo bigezweho nibyo bimbereye. Ntabwo akubwiye ahantu agiye. Ntaho yambwiye nabonye agenda gusa. Komana nirirwa ndererana isuka mu muhanda ari gushaka akazi kugira ngo kijye ibijumba kikiba kinyambarira imyenda koko aho kugira ngo cyicare igikuri yacyo cyangwa kijye gushakira ibyana byacyo akazi. None yambaye ikanzu. Bamuhane kwambara amakanzu. None se amubereye. Ariko njye ndi kumva ari ibitangaza koko. Ubu yambaye ikanzu rega ari kugenda n'ububuno bubiri mu muhanda ngo yambaye ikanzu. Uraje umwibonere mu kanya urasanga yambaye. Ntabwo akubwiye ahantu agiye. Ntaho yambwiye nabonye ari kugenda. Uretse araje duhangane rero umugore we yazanye uwo ari we. Uretse namubwiye ngo ni uko umushinga nushaka umubwira kugenda mu muhanda. Hanyuma se ntabwo watetse wowe? Njye nari mvuye ahantu ugiye guteka nsanga ibyo bibaye nuko duhugira gucyocyora. Ahubwo se mwangiza kunera inzu yananiye gusa. Namwe turagenda rero mukora iki ko namuhanye kwanga. Ariko kanakumira we. Njye Madelina rwose ibyo birambiwe rwose. Mwana ndiko. Reka njyane namubwiye arananira reka njyane njye kuba ndi. Niba cyane muri cyane uburyo umfashe ngo areke uyu mujinga. Naza bivuga neza ukuntu. Ariko ubundi mata kamwubaza ikibazo kimwe. Iyo tugafata amafaranga ganje gose ukagajana. Ntabwo narasize mu nzu ahangaha 200 ko. Iyo umbwiye ngo nafashe amafaranga yawe ndajyana. Uhe ibi bintu by'intu. Iyi numbi y'umukobwa y'umudamu uti. Ntabwo amafaranga uri gutakaza y'abana bawe. Wagikecuru ugakecwa ukakanyura mu irimo ukahambuka uri muzima we. Wamabyiza uri mwebere wozinywa. Oyaga nashyizemo igikamba. Igikamba nakwiye kwa buri iki kiraryoshye. Hari agakamba nakwiye kwa buri iki kiraryoshye. Hanyuma asabwa mukecuru ndebera aka gakanzu kameze neza. Umva nkubwire wanumbi ibyo guhahira abana bawe ni inshingano zawe. Wagakobwa baka gakecuru wagira ngo ariko ukecuru icyo wamabyiza. Umva ntabwo ndi rafiki mwabanye bwa mbere ukajura mukuraho amatwi agamatwi ntakajwibura amabyi urumva kegariwe umva se mukobwa genda hepfo mu ikibigori bitatu. Nakubwiye ko tuzakorana no kuri kanzu ya mama wawe. Ariko umva kegariwe aka gakecuru kari gutwaza kamuzu. Ubwo musengera navuze ngo hari igihe waza kuba niba mukecuru Maderina umva nagufata nkakuzunguza nkagucurika muri wese wamabyiwe. Uratinyuka ukafite ukankubita urusha umwita mugasoga murundi wamabyiwe. Ntabwo kabyivangamo mwe cyangwa se wankora amahano we. Ubundi nijyari umugabo yigeze umugore yigeze akora umugabo we mu matwi wamabyiwe. Nijyari umugabo umugore yigeze akora umugabo we mu matwi wamabyiwe. Ukankubita washinziwe uracyafite ubushinzi bw'ubwa mbere koko. Umva nkubwire impamvu nambaye iyi jipo ni ukugira ngo nanjye nzane amabuno babagabo bose bakurangamiraga nanjye abakobwa bajye bareba we bareba amabyi ariko uzi ko kimeze nka nyoko wawe wowe. Ariko kankubaza ubu narifashe nanga miliyoni ngo ndigukwa wowe ngo ndigukwa wamabyiwe. Ubundi naranayobye ufite ubwabo n'ubw'abagabo umeze nka shitani. Ariko umva wandayo kankubaze. Umva nkubwire uzarinda upfa uzajya no mu isanduku ujya gucira abazimu bawe inshuro wamabyiwe. Uri kumva neza? Nzapfa neza kuko bazancunga mu ndasetse pe wamaheruwe buri munsi kunkubita. Niba umugabo shira isuka hasi turwane wamaheruwe shira isuka hasi ngo temu leta wamutema kubera ko ari ikimuga. Umva nkubwire nakwica uratinyuka ukamfata ukitakuma gutya rero ngo ntitakuma none bagusiga mu nzu ariko ye nanjye nararayobye ngo rafiki ngo mwarananiranywe nawe wamabyiwe. Iyo mbimenye ntabwo nakuzanira umugore ufite abana barindwi we. Umva uhambire usubire iwanyu urumva wanumva Izi ni imbabazi kuba nkiri hano uranyumva. Ni imbabazi wanumbiye kubera ko umahe ibiki ziragwira ubundi kuki umaze guca amaheru nawe umeze nabi. Iyo utinyutse ugafata urushyi rwa mbere mu matwi y'umugabo wamabyiwe. Hey nakubera ubu wamabyiwe. Niko wamabyiwe. Iyi majari ni ya Brussels ni ya Jackie Chan cyangwa ni ya Hongo Ba. Bati nakubwiye kugira Imana wiko atari. Yareka shamani nuko nunguye we urumva nuko nunguye. Kabiri gatatu. Ariko mugore reka mubaze. Wagiye kwiga karate? Oya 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 oya. Naho. Oya naho nzongera gusiga ryanjye. Oya. Naho nzongera gusiga ryanjye. Oya.